What? None se kombona mukiye none ho giye. Giye ngiye gutereta. Gutereta, gutereta se wambaye gutyo. Urantsitsa, urantsitsa kandi tayeko. Ndagusetsa. Urabona se nambaye gutyo, urabona ntambaye nk'umusirimu. Tetangiye wewe ujye umvana hinduwe. Se titi, tebe kino gikwe, turebe n'iki gipantaro n'iki gishato, hano hari umukobwa wawe wakwigonda. None se teta mushiki wanjye uragira ngo mbigenze ute kubizi koko banguriye ibyangwe ndagenda ndagurisha turya amandazi nese iyi ndaganye gutyo kubera iki si amandazi nirirwa ngura ku byo mba nagurisha nese uragira ngo ngiye mbure gute nzapfa se ndi umusore kangene njye gutereta n'ubundi binacyo bitwa nese inkweto yo nihenze aka gashati nubwo hano imbeba zakariye si wowe wagashyizemo irindazi cyagiye mu mufuka ugatuma agacika teta ngere kangende njye kwiteretera umukobwa Nicyo nicyo kibazo ufite koko ngo nyine nicyo kibazo neza uragira ngo mbigenze nzabeho se nta mugore nge koko nambara ibyango bya mukuru wanjye uzi n'ubugoma agira ejo bundi sinabyambaye ntiyaranyujije mu idirishya byambaye ndisobanura Oh boy, please calm down. Put a busy down, hano muri town. Come on. Akira sokozoga sokozihe. Tugende rumurango. Wa uri kuno kuno kuno. Ayi we biri gupfuka. What? Sokoza no kaje nyetete shkaho. Ni we ni we. Ese kombona muri rwaro twahe gutumuka mesho ajyana n'icyuma gifite. What? Ako tutanda kuya byombonye mu mukarano ukora ku cyuma gifite. Arashya avuga se kamwe. Umwanda ndinda ngira umwanda uzazunyozemo arashya n'umwanda ye aho teta hano hantu kiramo n'ubugome na use kuko nsokoreza base nsokoreza ejo bundi ninza nirinda zatuvuga ngo kire muri urwo rugo sindangije teta akira rero ufata agasokozo nigende ujya he ngiye gutereta ari ugiye he gutereta Gutereta. Ntago ansiga hano utagurisha imyenda y'abandi nuko ajya amandazi nabyishingiye aho teta unyumvira uratangiye nuse ubwo urankurikira tujyane mu mibindo tugende ubundi se wowe kukwikurikiza ko mbona hari nk'ibibazo ahubwo ca hano amahirwe agiye guhita gusubiza mu rugo nsubiza mu rugo we ntabwo washaka kwiterete hanyuma se ko mbona mushoranye nk'intwari zigiye kubonera umutindi mutabaye se ko mbona nanone kuvuga kandi ari umuntu mukuru umva yata mama yataguye amafaranga 200 agiye kugura amandazi ese mugiye kugura amandazi Okay, ngaho nimugenda ariko mubanguke. Hanyuma se ko wibyize mu myenda ya mukuru wawe yawe bawashyize. Tekereka njye se yankwikira umujangwe. Aha, ndumva bikazi. Nimugenda ariko ibyanyu ndaza kubisubiza.
Abwo so n'umwana ko numva muje kunzukira mu rugo mutanzwe ibyo nababajije nabajije ngo muje gukora iki hano cyo kureba mushiki wa shiti wangira mushakira ikize dufitanye diru zaka kazirizwa bavuza urwaye bizidakira wanjijiwe mushiki wangira kwiga mu wa mbere secondaire gahunda muzaka zimirwa panga nibwo koyo nizo gusobanurira naransobanurira nka mwishyura nanjye namusobanurira kanyishyura none bivuze kuje kumusobanurira yego nyi ukirira anga ari kondisiyo y'umuntu agendera urumva ntabwo yemerewe kumukora cyo ni ikintu cy'ambere urumva kandi hagati yanyu muri cara arimo mete uramuka wihaye ibintu byo kumurebana kana mujisho ndahita ndikuramo ndayikwereka ibyo ngibyo nta kibazo cyane musobanurira ibindi ni ibya ngaro wase risiko arumvishije neza aho kuyobora abashitsi ujutwikambika imbere ni iki bo siko byari byagenye nyine nako cyari bigenze gute nangwa bishakaga ntabwo eh basi pole sibyo sheri tugenda ntabwo nabishakaga Shayine wihangana umusaza wanjye kuri tumutunze nenje kuguhobera nyine ngenda kuri gusabinge ni kuri tumutunze pese pe wihangana ako ndagukunda urankunda ndahira tudusatse twiza twiza buri uzi ko umutima wawe wose ngiye kamwe ni nk'ikibanza kimeze nko kuba muri ede ariko nawe watinze kandi musaza wanjye uzanwe yaragiye yaragiye hepfo ku muhanda nuturagiye kure ko watinze ntabwo nzongera watinze pe gusa ariko umutima wanjye narawubaye ufate ariko ufate se gushe neza ugakabye reka nanjye mbaye Onde kuri moratero kuga moratero go titi titi Kamara vuga gute? Mara vuga ngo titi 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 kani yume. Uri bravo sa kuriza. Uretse cice kanye. Akonono ra titi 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 Kwa mbuto ndari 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 mbuto Fike, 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 wikuma Ugo pyo zaamu ubiteranyije ikintu bibyara Ubiteranyije ikintu bibyara Bibyara titi fike Sipi ndagukunda rabi Umutima wanjye titi wose nawuhaye fike Now how you feel? Yeah, well, umbashire kongwe nimbare kintu kijya kineze. Teta, teta iyo turi kuganira. Abambwira ngo nta ni Thomas, ubu teta rwose ni umwana mwiza. Teta, ese ko yitonze. None se ubwenge bukuhera. Jabana Sheri Mugani Jakitonze cyane na Yitonze tutaritonda wa uziko na mama Amuro taravuga ngo tetaritonda Sheri Sheri harakano kamwe gusa cyangwa ndashaka kugusaba kabisa What Mwana rero Sheri Oye gusaba iki Teta nakuzanya hano kuzumfashe Jadi jauh kurema canggah uji cung, ujung zaman nama ku.
none se seri ngaho nyine nako kabisa nako kabisa ari kibazo.